Ako kantu ngo iki? Ukingura ntihagire ukinga. Ukingura ntihagire ukinga. Uretse wumva iyo filozofi, uretse wumva iyo filozofi ngo iki? Ukingura ntihagire ukinga. Aha. Ukinga ntihagire ukingura. Mwumvise ayo magambo ukuntu ateye? Uwo wakinze ku buzima bwawe hakabura ukingura, niwe ugiye gukingura hakabura ukinga. Nimba wumva wowe. Iyo filozofi urayumvise? Uwo wakinze ku buzima bwawe yarakinze habura ukingura, noneho ni nawe ugiye gukingura hakabura ukinga. Tera haleluya. Umva filozofi, wongera uyisubiremo iyo filozofi iteye ubwoba. Ngo ukingura ntihagire ukinga. Yego. Kandi ukinga ntihagire ukingura. Amen, amen. Niryo jambo ry'ubuhanuzi nashakaga. Yarakinze habura ukingura. Nuko yabigenje. Ariko nanone ku iyi tariki umva ikindi kibaye rero, arakinguye habuze ukinga. Gato iryo kwigisha kambabwira imbaraga z'umusaraba. Uriya umusaraba ngwino twigishanye basi. Ega nagukunze ngwino, ariko sindi umuge. Okay. Ikimenyetso cy'umusaraba mu isi y'imibare ubona ari iki? Ni uguteranya, sibyo? Okay, tugiye kuganira gato rero iminota mike cyane. Ndavuga imbaraga z'umusaraba. Iyo umusaraba urebye ni ikimenyetso, ukuyemo ka kantu gahagaze, kariya karongo gahagaze ugakuyemo hasigaye gukuramo, sibyo? Iyo umusaraba uwufashe ukawutambika uhita uhinduka gukuba. Iyo ukuyeho ka kantu k'ibumoso ka gakoni karengaho ku ruhande hasigara kugabanya. Uzi icyo bishatse kuvuga rero? Umva rero, mu nyungu z'Imana ku buzima bwawe, iyo ibishatse iragabanya, iyo ibishatse irakuba, iyo ibishatse ikuramo, iyo ibishatse irateranya, iyo ibishatse igakuba. Buretse rata twumve tugende gakeya, nari mbisaranye. Sawa. Yibona ko kuri wowe ku buzima bwawe ibonye ko yinjiza ari uko igabanyije. Uri mu kihe kimenyetso ubu? Irimo iragabanya, irimo iragabanya nyine. Aho nimba irimo igabanya, aho kuguhomba yaguhombya. Icyo si kimwe. Aha. Ikindi irareba ukuntu wamaze imyaka myinshi, abo mwiganye barakurenze, abo mwasenganye barakurenze. Tuza ku itariki y'Imana ntabwo izateranya, ntizagira ite, izakuba. Iyo yagukereje ihita iza igakorera mu kimenyetso cyo gukuba. Iyo ibonye nabyo ibyo yagukoreye uri kubisinda, ishyiramo ikimenyetso cyo gukuramo. Urimo urayihombya, ntikuremo. Urimo urayihombya wowe. Reka dusenge. Mana undinde kuguhombera. Senga, Mana undinde kugushyira mu bihombo. Undinde guhombera wowe, undinde guhombera igihugu, undinde guhombera umuryango, undinde guhombera itorero. Aha, turasenze. Aha. Aha. Kambabwire rero gatoya. Ngo Imana yabwiye Abisiraheli rero irababwira iti muvuye muri Egiputa, nimufate ibintu byose by'agaciro, mubifate mubijyane Mugende bizabatunge bibahazaza haho muri kujya, mugende mubihereho ni igishoro. Ngo bageze mu nzira umuntu bita Rona bakubita igitekerezo babikoramo indi mana. Mubaze ikibazo, Imana iguha iby'agaciro ntabwo uzabikoramo indi mana. Ikibazo mwanze kunyumva. Iguha iby'agaciro ntabwo uzabikoramo indi mana. Ntabwo uzabikoramo indi mana ibiguhe. Aha, nuko iteranye se cyayikubi. Umva we. Urikwe. Ariko ibyo bikorwa kuwa kererewe. Kuko abapene mwasenganye bagusize. Iryo tega nyine niryo twise gukuba. Niho twavuze ngo irakuba. Si ikibazo. Imana ifite ubushobozi bwo kubiguha, ifite n'ubushobozi bwo kubiguhera rimwe, ifite n'ubushobozi bwo kuguka. Bingana nuko utayihombera. Icyo rero nicyo nashakaga kuvuga. Rero Imana ndagushimira ko hari ibyo wakuyemo, warakuyemo nyine aho kugira ngo umpombe wampombya, nyine narahombye kugira ngo utampomba. Niyo mpamvu warahombye ariko urahari, kutapfuye se. Kutapfuye ra. Wowe uzi impfu usimbutse. Rwanyibutsa ngo Ruhamanya ngo mbona bwa mbere nari ndi kwigisha ijambo rivuga ngo ab'Imana igikoresha ntibapfa. Paulo babonye inshiri muriye baravuga ngo uru rupfu nta rukira. Wowe n'impfu badakira urazikira. Wowe none se nyine Paulo aragwa kuri iki kirwa atarashyira ubutumwa Abaroma, kandi Abagalatiya bamurindiriye, kandi Abefeso bamurindiriye, kandi agomba gutegura Timoteyo, arapfa atarabikora se? Arapfa se? Kandi icyo Imana izagukoresha kiri kurusha imbaraga urupfu. Kandi ibintu Imana igiye kugukoresha imbere hano bikirusha imbaraga urupfu. Ariko hari n'umuntu twicaranye, wavugaga ngo ibyanjye bizagenda gute, abo twanyuranye mu mashuri aho bageze ndahazi. Ndagira ngo nkubwire ngo nta gikereza, nta gisibya, Uwiteka akoresheje ikimenyetso cyo gukuba ku buzima bwawe. Tera haleluya! Yego. Rero kandi nawe nimba urengwa vuba nigenda ikugenera igiteranya ari uko ibona yuko uri tayari. Kwirakuza usinda vuba wo sinda kare, ariko buri wese nibyo niko bigenda. Imbaraga z'umusaraba rero, imbaraga z'umusaraba kuri Kristo nicyo yakoze. Imana ibona yunguka ikuyemo kuri wowe ikuramo. Ibona yunguka ari uko iteranyije irateranya. Ibonye ko nigabanya ari bwo butuza ugashira ibintu byawe iragabanya. Nta mikino, nta yibaza ngo kucyo bigabanyije, irabigabanya. Ukongera ukajya ku murongo ukaba tayari, igakora ibindi bidasanzwe. Abiringiye abantu uhemuka reka bagatangire neza, nako konyine gusa, nako konyine. Abiringiye abantu ndetse babahanga amaso bakabakoza isoni, wewe ntujya uhemuka kandi ntukoze isoni, habwa ikuzo Mana yacu kuko urabi. Ukomeza isezerano kugeza ibihumbi. Mana ntumeze nk'abantu kandi nuko ukomeza isezerano kugeza ibihumbi. Mana ntumeze nk'abantu kandi nuko. Ayo mashyi twongere tuyakomere Imana, twongere tuyakomere Imana, tuyivugirize impundu nyinshi, twongere dutere haleluya, tuvugirize Imana impundu. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Steven aguruka nkubwire, kadukomere Imana amashyi kw'ikimurinzi.